udaturiza imbere y'Imana ntagira makuru nakajagari gusaza kubita hijya no hino uruje rukamutwara bavuga ibi bagatwara ariko ubu imbere y'Imana waza yumva amagambo mukomeza ngo mutima ukaruhuka mutima ukaririmba akazabwira abantu ngo Yesu azangirira neza nubwo bimeze gutya hari umunsi umwe Yesu azangirira neza ukahora watura utsinzi kuko waturije imbere y'Imana. Mana yaduhaye agakiza kubuntu. Nta kigusi, nta mirimo. Muri mbyaramwe ngo suko nari mwiza habe namba. N'ubuntu bwa Yesu yangiriye. N'ubuntu. Hatazagira umuntu numwe wirata imirimo, hatazagira numwe uzavuga ngo data we, je nuko ntari mfite kuko ibitambo byavuyeho, kwiruka kunyoni byavuyeho, kuzana imifaranga zavuyeho, ubu ngubu umuntu wese yaracunguwe kubuntu ntacyo wakoze. Agakiza n'ubuntu. Haleluya. Muri byarabwo ngo mu magana menshi abanyabyaha yantoranijemo ngo mbishutiye narabohowe ndamuririmbira zaburi nyinshi mu mutima wanjye agakiza katuzaniye zaburi agakiza katuzaniye indirimbo agakiza katumaza umubabaro ariko wagakizaho uri mwisi yego musarire uzugira Imana ukazuyibwira ukazugira ngo ni nkaso papa we ndababaye papa ayi ariko Imana ni data uzi kuzubwira Imana n'umugabo yaje kwinjira ukamugira gusa ukamuhisha kuwaurira ariko wagera imbere y'Imana ukavindarara agakiza kaduhesheje kuba ubwoko tutari ubwoko sinzi ikintu uzantekereza uzi kubaho udafite ubwoko uzi kubaho mu buzima utazi ubwoko utazi icyo uri cyo ariko kubera agakiza ka Yesu twahindutse ubwoko twahindutse ishangagera twabaye abana b'Imana haleluya turi abana bo mu rugo kwa data ikindi gituma turamya Imana nuko Imana ari umucamanza utabera umucamanza utabera reka ibyo mbireke kuko nabitindamo kandi si haleluya haleluya iyo twibutse ko twacunguwe twuzugwa ibyishimo n'umunezero iyo usomye Yesaya 35:10 ndetse no muri Yesaya 51:3 bigatuma twuzura umunezero bigatuma twuzura ubugingo bwacu bukanezerwa igihe rero twinjira mu kuramya no guhimbaza uyu munsi natekereje kuvuga ijambo kandi sinageza ndivuga musarire kuramya ko gutanga amaturo Bibiliya yavuze ngo ukundishe Uwiteka n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'ubugingo n'imbaraga byose twavuze ngo kuramya ni igihe umurasire w'ubwiza bw'Imana warasiye umutima bigahesha ibi bintu byose ubugingo umubiri kuramya haleluya hari abaririmbyi bamaze iminsi baririmba sinzi n'ibishoboka abantu bazababwire bahindure nk'akantu mu ndirimbo bazavuga mu bakorosayi ngira ngo baravuga ngo muririmbane zaburi n'indirimbo nshya siko ariko hari ukuntu abantu bari kuririmba bakavuga ngo si zaburi ndirimba ngo si zazafu muri make bibiliya tuba tuyicuritse akari akantu ndi mukukagera nkumva nabwiye umwana mu gitondo ngo ndi mukuja zaburi ndirimba siya ayiwe kuriya ni ngaho bitabigenze nka neza ketse utarize icyo bita zaburi zaburi na maranga mutima y'ibyabaye ushobora kugira ibyishimo ukarira amarira ni zaburi siko guseka ni zaburi
Zaburi nibyaturutse mu mutima warasiwe n'Imana byarangiza bigasohoka benshi bakazamura amaboko benshi bakagangura abandi bagapfukama abandi bakagira gutya abandi bagatanga amasambu iyo niyo bita zaburi ntiwovuga rero ngo sinzaririmba zaburi ntago wabivuga kuko ni mirasire y'uzasohotse sinzi mbuze uko nkavuga tuvuge ngo amen amen iyo mirasire rero y'ubwiza yarashe ikintu igenda itanga haba mu maranga mutima cyangwa mu bitekerezo cyangwa mu bushake nibyo bihinduka kuramya hanyuma akanwa kagasohora ibyabaye mu mutima ibyabaye mu bugingo haleluya iyo bimaze gusohoka rero hari ibintu byinshi bigenda bikora iyo bigeze mu bugingo uramya aravuga ashobora kuririmba ashobora kuvuza impundu ashobora guseka ashobora kurira sinzi wenda icyo uwo munsi iyo ibyo byishimo byaba byaguteye biterwa n'ico n'iki biterwa nuko byagenze harabaza marimba akazavuza induru cyangwa akazavuga zaruga gusa akazayiruka kiruka nkare akagaruka biterwa n'icyabaye uwo munsi hanyuma ibyo byose iyo bimaze kuba rero hari ubuzima duhita twinjiramo haleluya haleluya twinjira mu buzima bwo kuzamura Imana twinjira mu buzima bwo gusingiza Imana nari kuvuga iyo bavuze kuririmba iyo bavuze guseka muza museka nzambwira abantu mu materaniro nyabona ntimukaza mugira umujinya mu materaniro noneho tuba twavuye mu isi twakaranzwe niko navuga hari ibintu byinshi biba byagiye biba hari ariko mu nzu y'Imana kandi uko nukuri ubwiza bwawe mana burahebuje ubwiza bwawe mana burahebuje muzamumva mutoseka barimbyo gutyo yewe wa musozi muremure we uranakoriki imbere ya Zerubabeli turirimbye uzawumva utoseka uzi gukomezwa yewe wa mu abantu ndibakaza biganyira umurengezi wacu ariho ni muzima alarira abantu natukuzabona umusaruro wato babibabarira uzi kuzubwiriza abantu bakazaba ngo si ukubwiriza ngo nibyo abayikora ngo ni ubugenge gusa ngo ni iki ngo icobere abantu bakama bafata inyigisho bakazihindagura bagashyiraho kashe bakabyemeza ukazurira ukavuga ngo Mana ese uko izi nyigisho kubera iki Satani azanduje wari kubwiriza ariko wari kutubwirira wari kubwiriza ariko wari kubigira gutya bagatora izo umwuka yate bakabitoragura hakaba benshi bava mu ngobara ukuturacari mu munezero twe tuzatuza gusenguka mubwira umugabo ngo wangejeje hariya akamaha kugeza abandi baza bakubitwa imigeri gutya atwita inda zikaza zivamo avuze gusa kuja gusenga yanagira fiyo bakamwica bakamwica gutyo umurambo ugasohoka mu nzu
semeni amen. Amen. Ibi bintu wo bitekereza gusuka menya ko ababi babarira bazasarura. Wogira imico. Wogira imico. Umuntu amaze kugutuka uka bibiri zibango nimubona nimuguka gituma nibibagerageza bitari bimwe. Ngo muzishime ngo kandi mwiha ngo kuko kwihangana kwa ngo gutera kunesha ngo nibabarenganya ngo mwishime ngo kuko ingororano zanyu ngo zizaba zibaye nyinshi ngaho umva iby'Imana iby'Imana rega si iby'abantu cyage baba gutuka ngo wishime ngo ayi wewe ngo ingororano ziruzuye we kamara gako dore ko tubisome Matayo 5 Matayo 5 kuri 11 namwe muzahiga ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshera ibibi byinshi babampora muzanezerwe muzishime cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere muzamubona ibintu ari byo muzoci bibiri yase bishoboke tibishoboka eh ntiwokuraho n'inyugu tuvuge ngo ngo namwe muzishime cyane nguvuge ngo namwe muzoba bareca wo kwibesha ugakuramo iryo jambo ariko bibiliya yavuze ngo ni ibyo byose nibizi ngo muzishime muvuge ngo ingororano kwa data ngo zuzuye bazakuvuga gusa akandi gusa umuntu yavuga ngo dore kubera iki wakererewe ukamuhera aho gusa ngo baravuze ngo wakererewe aho gusa kwa uranshinzwe nduwi wanyu urampemba hari ico dufana nawe nda yewe wakererewe n'iryo jambo gusa rimwe naringiye kuvuga ko wakererewe iryo jambo rimwe iryo jambo rikaza n'ibintu bona ubundi ndabizi ngo warumaze iminsi untekereza ngo warumaze iminsi ungenda ariko bibira yavuze gusa ngo nubona ibikurenganya n'abakubeshera ngo uzishime kuko ingororano zawe mu ijuru ni nyinshi ico co tumuramye Imana kigatuma useka wabona amajaribu yabaye menshi ukazamutangara ukazamubwira abantu ngo muri iyi minsi ndikunguka bigatuma useka. Haleluya. Haleluya. Kindi tugomba iyo ubukuramya kwabaye kwinshi abantu barabuzina. Abantu bazakritika kubuzina. Kubuzina. Bibiliya zivuga ngo umunsi Yohana na Petero bakijije cyakirema ku irembo gitwa Giza. Ngo cyahise gitangira. Nzana amatekereza abira bintu byo gura uke. Kuri gusimba gutya niho byavuye gutya. Gutya. Ngo byavuye. Ngo cyama kigenda citera hejuru gutya. Gutya gusa. Go.
muzamperekezanya kuzina pe kuko nanje nzanumva mba mu babaye gusa Hallelujah. Amen. Kuramye yo kumaze kuzura biduhesha no guturiza imbere y'Ima. Ukumva amagambo akugomesa. Kumva ibyiza by'Ima. Kaza wumva umutima wawe uri kuganira n'Ima. Ndantekereza ngo abantu bagira Imana. Bibiri zivuga ngo abayuda bararusha abandiki babarusha amabanga gutwara amabanga. Uzi ko abandi bazavuga ngo biracitse. Ako Imana ikazi kubwira ngo ntibicitse. Biciyemo. Kuko uturije imbere y'Imana ni ugirijwe igimana udaturize imbere y'Imana ntagira makuru nakajagari gusaza kubita hijya no hino uruje rukamutwara bavuga ibi bagatwara ari kuba imbere y'Imana ngo azayumva amagambo amukomeza ngo mutima ukaruhuka mutima ukaririmba akazabwira abantu ngo Yesu azangirira neza nubwo bimeze gutya hari umunsi umwe Yesu azangirira neza ukahora watura utsinzi kuko waturije imbere y'Imana. Haleluya. Amen. Tugiye kugaragaza kuramya Imana hejuru yo gutanga. Kandi sinza mvuga izinyigisha ariko mwumve ko zaje. Kandi abantu bazotanga kuko sinageza pi sinzi uko byari zarangendeke sinageza nzumva. Ariko gutanga buriya ni umwanya mwiza Bibiliya abasobanuzi bazagenda bavuga ibintu bikomeye bazavuga ngo ukabonuramije Imana mu butimu ukabonuramije Imana mu bugingo ukabona umubiri wawe urabirakunze zagera no kumufuka ukabona uroroshe ngo kuramya kuba kuzuye kuba kuzuye niba hari ahantu hagoye n'ikintu citwa umufuka ariko umufuka uragoye ubu dufite amakritike menshi ari mu kuvuga ngo se ngo gutanga ibyacumi ngo gutanga amaturo ngo byari mu isezerano rya kera yego da nishake nkwemere kuko abantu bose barasomye abantu bose bigize abasomye bakubaremereye ntacho turaza kubimenya niba ari byo cyangwa tubikomeze cyangwa duture umuntu wese aragenda ahitamo bitewe n'ibyo yumvishe tuvuge ngo amen. Umwanya ubutunzi bufite mu misabane yacu n'Imana tugomba kuramya Imana dukoresheje inzego zose zisabwa n'Imana kugeza ku rwego rwo kuyiha ubutunzi. Haleluya. Ninde musomye mwiza Abakorinto ba 2:8-5. Abakorinto ba 2:8-5. Abakorinto ba 2:8-5. Ego. Aravuga ngo icyakora tibagenje kuko twibwiraga. Ego. Ko bazabigenza. Ahubwo babanje kwitanga ubwabo. Biha umwami wacu. Kandi bihana twe kuko Imana yashatse mbere yo gutanga ico bita ubutunzi semeni amen mbere yo gutanga ico bita ubutunzi bufatika ikintu ca mbere hagomba kubanza kwitanga
mukitanga. Pawulo yashimiye aba bantu cyane. Aravuga ngo nubwo muza mubona batuzaniye izifashanya bakatwitaho. Sico gitangaje babanje ubwabo kutwiha. Buriya kugira ngo umuntu abashe kubona imbaraga zitanga igitambo zitanga ituro nuko ubuzima bwawe bugomba kuba bwaritanze kuri Kristo kuko umuntu ukunda impamvu umugabo azaje gushaka umukobwa hari abo bagiye bakwa 20 hari abo bagiye bakwa 10 hari abo bagiye bakwa 5 biterwa n'ubushobozi umuntu akaba yashobora gukwa 2 bitewe n'iza afite bakaguha umugeni ntacyo bitwaye kuko ariko hakikisha ko umuntu ufite ubutunzi yakunze umukobwa bakamusaba inki 10 bakamubwira ngo urazana n'imodoka yo bitanga kubera iki igiciro cica ashaka tacha togitanga haleluya igiciro cico yakunze uziko buriya mu isoko umuntu atazahendwa ku kintu umuntu ahendwa kuca kunda ushobora kugera mu isoko ugasanga umwenda utari mwiza pe ariko wawukunda ukawutangaho amafaranga duhuye umwiza nabandi bana bakazakubwira ngo se kweri kuwabuze uyu mwenda wabuze indi myenda ukababwira uzubabwira gute niwe nakunze cyangwa uzuvuga ngo azakubwira ngo se kuri ya mugabo ngo niwe wabonye ahubwo ati niwe nakunze ngo ntuzubone ukuntu asa niwe nakunze kuko uko asa kubera urukundo ukomeze kose uko asa kose nawe tiyotinya kunyiha kandi uko bisabira mureba urukundo urukundo nigo ruhesha abantu gutanga igiciro haleluya tugomba mbere na mbere gukunda uwo muntu tugiye kuvuga utamukunda niko kumena amazi ku rukoma utakunda Yesu kukubwira gutanga niko kumena amazi ku rukoma Tugu imibiri yacu imitima nukenge kandi byo dufite byose bijawe mukisa abantu bari mukuja gutanga yatanga bitanu ngo atanze Isaka ngo ntanze Isaka muze mureka gukinisha Imana Isaka wari ikinege Isaka wari uvutse ari mubageze mu zabukuru imyaka 90 hafi n'indijana ukavuga ngo bitanu tanze Isaka ugo rukundo rwa Aburahamu ntukazurutesha agaciro namagambo giye kuvuguze wifata n'ukuri bo kubwira ngo uyu mugoroba batwara umwana umwe ndi mukumva nk'abantu bari mu gukora amakosa cyangwa bari mu gukora ibintu bitari byo akamavuga ngo twafashe umuntu wanyu ngo none ngo mudushakire 5000 abantu se ntibari mu kuyashaka kubera agaciro ka wa muntu muzamu yashaka 5000 umugoro bakamaboneka 5000 by'idolari tazaboneka kubera iki mutaza muvuga ngo umva nta kibazo ni mu mwici hari uwo uvuga gutyo woborogwa warara ukazuvuga ati pastor we munkoreshereze fundraising mukumi umuryango mutabaze nyabuntu umuntu aragiye umuntu akagendwaho 10,000 kubera gusa agaciro kicari cyo twagera kuri Kristo no gushima tutabaza abantu ati mumpereze ku mafaranga nshimi ukazamuzana igiceri cy'ijana abantu barimo gushaka ngo mu buturisho dushiremo nk'amatapi ku buryo atanga igiceri ntiki kandi akamayiremereza ukamubwira ngo atwaye nk'ibihumbi atwaye igiceri cy'ijana kuko amatapi arimo ntawo yumva simvuze ko ijana ari rito biterwa n'ayo ufite nayo yoba ariyo ya mbere kuri wewe kubitewe n'ubushobozi ariko nyoka byara tubanze twitange haleluya ubuzima bwacu tubutangire Kristo biduheshe gutanga Bibiliya itugira Nehemiya amaze gusubira i Yerusalemu ngo agiye kubaka ngo yabanje kugara ubusabane bw'abantu n'Imana ngo agenda asuzuma inkiki akomeza abantu abatera umwete atangira kubaka akiranura abantu asoma iby'amategeko ngo asoma iby'igice cya 10 na maturi iyo usomye Nehemiya ku 10:33 haleluya aho ni mu isezerano rya kera undi muntu wanejeje ni Dawidi we ngo yatanze igitambo gitaka
uzi igitambo gitaka uzi ituro rigenda ritaka ituro rigenda ritaka rirakomeye munsomere Samweli wa kabiri makunya na kane kuri makunya turahasoma gusa kuko ngiye kurangiza makunya na kane kuri makumya abiri kugeza kuri makunya na kane Samweli wa kabiri kubera urukundo yakundaga Imana yanga gufata iby'Imana kusa atanga igitambo chatatse makunya na kane kuri mirongo ibiri mirongo ibiri ugeze kuri mirongo ibiri na kane Samweli wa kabiri makumyabiri na kabiri makunya na kane kuri makumyabiri katusome mu izina rya Yehova abinkuramo ashira abantu hagari yakikije kuko yanyishimiraga naho kuri makumyabiri na kane kuri makumyabiri komeza nta kibazo araunara arungurutse abona umwami n'abagaragu be baza bamusanga araunara sohoka yikubita hasi imbere y'umwami yubamye araunara abaza ati mwami nyagasani uzanywe n'iki ku mugaragu wawe Dawidi aramusubiza ati nzanywe no kugura imbuga yawe ngo mbakire nubakire uwiteka igicaniro kugira ngo mugigive mu bantu arauna abwira Dawidi ati umwami databuja najya n'ibyo ashatse byose abitange dore ngizi inka z'igitambo cyangwa chonswa nibihurisho n'amatandiko y'inka mubigire inkwi ibi byose nyagasani njewe arauna bihaye umwami arongera abwira umwami ati uwiteka imana yawe igushime ariko umwami abwira arauna ati oya ahubwo ndabiguha nawe ntanga igiciro cyane sinabasha gutambira uwiteka imana yanjye ibitambo byoswa nta biguzi byanjye ntanze Iri ni ijambo rya Dawidi igihe yabaraga ingabo kandi Imana yari yarababwiye ngo biragatsindwa muri Israel kubara ingabo. Dawidi umunsi umwe kwiyemera abara ingabo. Wamasi Imana irababara. Ngo Imana ituma umuhanuzi iramubwira ngo genda umpi uhitishemo Dawidi ibintu. Yaravuze ngo icambere ngo umuhitishemo ngo ese ngo kugira ngo urashaka ko inzara yatera mu gihugu cyawe ikamara imyaka irindwi. Uzi inzara y'imyaka irindwi. Niba hari ikintu mwisi kibabaza nubona n'umuntu arakubwiye ngo ndashoje habe nubwo yaba yagutekeye umutwe uzi umuhe ifaranga inzara ni mbi none utekereza kuguhitishamo ngo inzara imara imyaka irindwi mu gihugu cyawe ica kabiri ngo cyangwa nukujya cyangwa uko wajya uhunga ababisha bawe bakugeza ukamara amezi atatu uhunga ababisha ica gatatu ngo cyangwa ngo mugiga yatera mu gihugu cyawe ukamara iminsi itatu mumva ko byose bikomeye inzara y'imyaka irindwi ababisha baguhiga amezi atatu mugiga iminsi itatu Dawidi ngo abona byose birakomeye inzara se mugiga se ababisha bakugenza amezi atatu iyo hazaba igihe umuntu agutamira n'ukuri ukagira ngo Satani sinzi ikindi yamuguteje akakuvuga uyu munsi bwaca akakuvuga mu izina rya uyu muntu ni kandi umuntu wagutamiye ntiyo kuburaho amakosa ti iyo umuntu yaguhagurukiye akavuga ngo reka ndebe pasta shari revera reka murebe umuntu aza kureba n'ukuri akamanga ngo ntazamera gucya amakosa iyo umuntu yagutekereje ukabona aragute kandi akagutekereza mu buryo buri negative si umugore n'umugabo bazamara imyaka 10 bakundanye Satani yaterera amakantu gusa kijoro rimwe ukamubara amakosa nk'ijana ijana kama yuzura Dawidi aravuga ngo ndashoboye rwose twigwire mu maboko y'Uwiteka kuko imbabazi ze ari nyinshi semene amen Bibiliya isivuga ngo malayika asa nk'uwicishijeho gusa kuri mugiga acaho gutya ibitangaza biraba Bibiliya isivuga Dawidi azanezeza cyane Dawidi aravuga ngo ariko se aba bantu uko baraziriki ko ari nje wakosheje ubu bwoko ko buraziriki naratanga uzi ko ari amakosa amwe azagendera ku bandi bantu mukagendera mu kigare Bibiliya igivuga ngo Imana ihagarika inkota urumva bari batakambiye Imana ariko ngo Dawidi abona ngo malayika nubwo yayihagaritse ariko aracyarakana ntahagaze hariya kwa rune kwa Arauna niho malayika giherereye
ngo yamayiruka aravuga ngo reka nguririya iriya mbuga nyishireho igicaniro ndebe ko iyi nkoti tuva hejuru tekereza umwami kuza akavuga ngo aha hantu kano ga parcelle kawe naguha ngaye kugira ngo nshiremo ariko nawe yari igihumbe kumenya kuvuga neza yamavuga ngo mwami ntana kimwe nagu wewe fata aha hantu kandi ndanaguha nibyo utamba umwami aje akavuga nza mbona kenshi iyo babonye nkantu hashobora kuzaje umunara akuzaba amawishimuka ngo mada ngo turakize ngumuna w'igihugu yaba gutereye gusaka ngo umunara ko turabona antenne ishobora uzumeregwa neza kwera ifaranga bazabatanga ngo Dawid aravuga ngo hoya sinagura ibintu sinakorera sinakubaka igicaniro ku busa cy'Uwiteka ngo birasaba ko ntanga ikiguzi kandi ikiguzi se coroshe abo ni isezerano rya kera ndabizi ko ariko muza kumbwira mu isezerano rishya dutangira Imana ntidutangira Imana ku bw'itegeko nubwo nabyo atari bibi ahubwo tubikora dushingiye ku mirimo y'agakiza yadukoreye no kubw'urukundo tuyikunda haleluya nabyo bishobora kuba itegeko cyangwa ntibibe itegeko ariko gutangira Imana tubikora kubera impamvu yo kuzirikana hari uzareba umuntu iyo yaguhaye inka sibyo akakubwira ngo ntuzanturire uziko uzamumwinginga ngo wewe wampaye inka ituro ni amafaranga make mu by'ukuri hari igihe utazurenza 2020 ituro kuvuga ngo uture cyangwa ukazamusubiza ntacyo bitwaye ariko muzi ko banje mwisapu uzamushyiramo nk'ituro rya 20 kuko umuntu waguhaye ni gute adashobora gusiga ideni muri wowe ryo kumwishura kubera umurimo Kristo yakoze kubera umurimo Kristo wamuraje ijoro kubera ukuntu bamupfuraguye uruziga kugira ngo imivugire yanjye itungane kubera ikamba ry'amahwa kugira ngo ibitekerezo byanjye bibe bizima kubera ishimu ryo mu rubavu kugira ngo umubiri wanjye n'umutima wanjye bihinduke bizima ibibyimba yakubiswe mu mugongo ngo kwari ukugira ngo umubiri wanjye wakire ubuzima kubera ibyo ibiganza ngo babiteye imisumari ngo kugira ngo tuze dukora imirimo itunganye yacu ntiyari itunganye ariko ya misumari bakubwira ngo ariko avuga ngo yavuga ngo yerera ngo aravuze ngo yeriya kubera ibyo kara kagoroba katoroshe kubera ibyo kandi uko ni ukuri mbabwishe iyo bitaza kuvanga imitungo abantu bopfa umuntu akaza yirohera wenyine iriya kuko nyantekereza icyo Kristo yakoze ayiwe ninde wari kuzashobora agahayo kanje nagiraga agahayo k'abadayimoni kandi uko ni ukuri mbabwiye hari ibintu mu buzima ntakoraga sinarenganyaga umuntu pe ariko umuntu iyo yagiraga gucya nkamubwira gucya naragwanye muri primaire none umuntu asiga ahagarara bakagutuka ugahumiwe umuntu akagutuka ugahumiwe kandi waranze ukamubafatira amasengesho ngo mana we ngo ubababarire kuko batazi icyo agahayo kakavuga ngo ubababarire niki tutotanga kubera Kristo niki watumye abari ababiri babumwe murebe ukuntu mwahuye ari Shadayemewe murebe ukuntu muza mwumvikana murebe ukuntu mukundana uzubana umuntu mutazi n'agace mutakomotsemo akakurutira mwene nyoko kumusiga ukazurira ukazugira ngo sinzi ibintu bizabaye njewe nzasezera abantu twabanye twasenganye kazandira kurusha uko noririra abatuvukana kaza mvuze induru mutekereza urwo rukundo rwatumye tumera gutyo
utekereza urukundo rw'Imana rwatuma mvuga guse ko murabona bimeze bite ukutwicaye guti uko turi mu biki tudahana 5000 basingugurira umwana fanta pi hari nabaje gutarama badafite amatike arama kubita igitsi gusa na sporo uko mwema yamayinjiri wawe adafite na mukaru yamayinjiri gusa nezerewe ako Kristo waduhaye umunezero tumugirire gutya haleluya niko utotanga uzawumva ari kutota niki niki aba pasteli bararushe we wavuga amaturu ngo amature ese niki cyaba nuko mutayatanze iyo muza kuyatanga se ari wavuze amaturu haruwa yavuze urukundo rwa Kristo yagukunze urutekereje zatuma utazongera gutanga kimwe cyacu mukaza utanga 9 mu 10 urukundo gusa urutekereje wowe ukava kuri kimwe cyacu mukagera ku 9 mu 10 ukazamura ibiciro kuko Kristo yakoze ikintu kandi mwumva ikintu kiza kinezeza yeme uzi ko uzubitanga ukagira ngo urahombye naho kumbe utereye mu bubiko bw'iteka yego bibiri yarambiye mu byashuwe ngo Imana izafata Yesu aza imyaka 3 n'igice ngo iri gupima imirimo kurya uzugira ako benshi ngo bamwe bazatuzosha gutya bamusiguza tuzosha tujye uzutanga nyine wagizaga ngo mana ngo suku kandi bavuze amafaranga turiya twe Bibiliya zivuga ngo Imana izatureba gutya gutya umuriro muza mwumvaga si umuriro bene uyu ngo bama bacana ikingungu ngo kwera ko Imana kuzaza kubireba gutya n'amaso y'Imana ngo umuntu yamava imbere y'Imana abavuga ngo gehenomu n'inkwiri zama biyonga gutya ngwino ture ariko ndi mu kugera aho hantu mwumva ngiye kuvuza induru preza ngwino turebe utwo wakoze Imana ikure Imana gakusaya ukuga ukundeza su nukuse amaso ye asaga no muriro la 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 izakureba gutya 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 izakureba gutya ngwino turebe wageze urepeta umeze gutya izokureba gutya ngo wamuvuga ngo gehenomu niyinkwiriye wamubura uceho bijye uza utanga wa wibonekeza ngo abantu babone izogukubita hajya wageze iyo ga iyo ibisi ibintu tutara ibise kuvisi itaraba irabibitse Yami kureba gutya. Shaka ibanza mubona kirahiye. Bivuge ngo toka. Wabikoze utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza birapfuye. Uko umurimo wose dukora tutizeye uzasha. Umurimo wose dukoze tutizeye uzasha. Umurimo wose dukora tudafite ibyiringiro uzosha. Umurimo wose dukoze tudafite urukundo uzosha. Amahame y'uburyo bwo gutanga semene amen amahame yo kugira ngo utange hari amahame de mardalavas twavuze icambere no kubanza kwiha ubwawe ukiha imana abakorinto ba 2:8-5 kindi cha kabiri no gutanga n'ubushake n'ukuri ubushake ibyo niha ubushake sibisoma kuko natinza abakorinto ba 2:8-3 kugeza kuri 12 ikindi utanga uko ufite ibyo ni ihame tugatanga uko udafite uzi utanga uko ufite wa mupfakazi ntimuzi ko yatanze uduke yari afite ntimwumvishe ukuntu Yesu yamushimye uzi utanga uko ufite abakorinto ba 2:9-6 irindi hame ni ugutanga unezerewe Semene amen. Abakorinto ba 2:9 hose twari kubasoma ariko amasaha yashize. Irindi hamwe ugomba gutanga utinuba.
utinuwa abakorino bakabiri 9 kuri 7 ikindi ni ugutangana urukundo kuko kidatangana urukundo cyose kizasha abakorino bakabiri 8 kuri 24 ikindi ni ugutangana umutima ushimye semene amen ijya ntunze nibyawe nanjye ubwanjye nuwawe na buri kimwe ngufite mwamiko umpagishe uzi ko abantu bari mu kubura ishimwe gica imana yakoze Zaburi 139 hazavuga ukuntu Dawidi yavuze ukuntu yaremwe mu buryo butanga Imana yamurondoye ikamumenya akavuga ibintu byose ukabura ishimwe washima Imana ngo urebe umwuka wawe urebe uko uhagaze urebe ukuntu utasaze reba ibibazo ugira ukuntu utatoraguye amashashi reba ibiraha hanze byananisha abantu reba ukuntu utananiwe wakagombye gutanga ushimwe ukavuga ngo mwami Yesu we mana yigeze kugira abanyesirayeli ngo muramenye nimumara kugira mu gihugu cikana mukarya mugahaga mukabona ubutunzi mukabona amatungo yanyu aragwiriye mutazibwira ngo nimbaraga zanyu zakoze ibyo bintu muramenye uzi urupfu rw'ishimwe uzi urupfu rwo kuramya nukwibagirwa icyo Imana yakoze nico cyitwa urupfu rwo kuramya urupfu rw'ishimwe no kwibagirwa umurimo Kristo yakoze ibyakozwe ukaza usigara ubyiyitirira ngo ni wewe wabikoze ariko byose ni Imana yabikoze haleluya ikindi ugomba gutanga ufite intego yo kugandukira ubutumwa bwiza mu rwego rwo gukenura itorero kuko ubutumwa bwiza buvuga ko tugomba gutanga ugomba gutanga iyo nihamye ariko kandi impamvu ugomba gutanga ngo ni uburyo bwo gukenura itorero ugukenura itorero ariko mituvugisha ukuri murebe uko twese twateranye umwe yoza n'igihumbi dore nk'abantu nk'aha none tuvuge ni 30 sivyo muri nka 30 igihumbi si ibihumbi 30 aha si nka 15 igihumbi bwo ni 15 ubwo si 45 hariya ni nk'icumi icumi shiraho icumi ubwo si 55 hano tuvuge ni nka 35 ibyo si 35 gushira hafi muri 80 iryo kera si ijana na aha wenda turi nka 60 gukubi igihumbi n'ibihumbi 60 kuba murumva kera amaturo atanzwe muri uyu mugoroba ibihumbi hafi 200 karikiyega muri make umuntu yiharahaye akabona igihumbi abakizega bagatanga 5 ariko mbabwije ukuri simbaze hano muri abakristo kandi muzamukora cyane wosanga tutagejeje 15,000 cyangwa nka 7 twakoze igitangaza 7 ntimuzamuhemba umucuranzi cyangwa mwembe ni free tabaririmbyi muzamukubitiramo udutike muzi nabwiye abantu niba hari depense ziba urusengero none ruba ku mwanya wa kabiri ukuye uruhinja none urusengero ni ku mwanya wa kabiri uruhinja rugira depense uzubura nk'ukugira muzamwicara gucya ngo icuma kimwe kirahiye ngo bafure yazimye ngo sinzi ukuntu umugozi wa kamera wabaye mwebwe ati biza bibabaho ngo intebe yacitse ngo ibintu ngo muzamu yanze kura ngo hakenewe amasuku ngo ibitangaza bikaba mwarangiza mukaza mubura amafaranga ngo abantu ngo ariko ngo muri make ngo mutubwire amaturo ngo muyasubire mu mugaza n'abakoresha vandalizingi ariko wamenye icyo Yesu yakoze haleluya akwe muzi ukuntu tubaho neza muzi ukuntu tubaho neza twebwe tuba ahantu tudahinga umunyu tukawubona tudahinga gaze tukayibona tudahinga inkweto n'amakote tukabibona tukabibona ako muzi ukuntu Yesu yatugiriye neza mwabasore mwe muzi ukuntu musa neza muzi amamega mugira aho kugira ngo ma aho kugira ngo urare utageze WhatsApp wenda wopfa pe nta muntu muri mwe ku munsi utokoresha wenda 1,000 cyangwa 500
reba za moto ariko muzikuru muzamufata utumoto ngeza gikondo ngeza nyarutarama ukama wiruga umunsi ugakubita ibihumbi 10 kumufuka ariko ukibagirwa kuvuga ngo mana bitewe n'uyu munsi ukuntu wandinze ngaya ndaya guturiye ntuye sense bitewe n'uko nayasigaje tuye ibiceri 200 abafite ifaranga muturi 10 abafite andi batura amaparcel erega Kristo yakoze ibintu bihambaye haleluya dutange tutinuba dutange tunezerewe ico biza bituzanira Dawidi ngo yigeze kugambirira kubakira Imana kugambirira gusa kubakira Imana Imana iramubwira ngo ntago wanyubakira Dawidi we kuko wavushije amaraso ntago byakunda na urabizi ariko kuko gambiriye neza iyo usomye muri Samweli wa 2:9 ngo Imana imuhe izina rikomeye haleluya iyo duko dutanze iyo dutanze birizibangwe neza y'umuntu nigira gute nimutera gukundwa buri y'umuntu utangaza kundwa pe abe nubwo babagira uzarebe ng'umugore uzutanga umutsima munini ariko akagira amanyanga uzamva ati pfa kuduha turye ntakundi iyo umuntu yahaze n'ukuri ntaza gutuka habe niya gututse impishi zigaruka kavuga ati urarenganya uziko muzamubwira umuntu ukabona ntakigenda ariko yabagaburira n'ukuri mukama mukunda mu basanga mwese nimwe mutaramiye ariko ngaho uzotaramiye mu nziba minzara mwese muzamuyihunga kandi ari umugore mwiza wavuga ngo karibu karibu wageni karibu ariko wareba isahani uruhegeriwe ugasubira inyuma hari umudamu nzi yageze atanga imboga nziza yaje kukugaburira imboga nk'indagara yakaranze kazamuvugiye ko gupfa yazana agatsima agatore none wakubita kubera za mboga zisa neza wakubita gucya kabiri umutsima ugashi usukwize uzikurumanga indagara wabuze umutsima none ubu ngubu haje n'abadayimoni barimo kwamagira udutasi tungana gutya ngo n'umugi muze muha abantu bahage udutasi tungana gutya utuntu tungana gutya ubususa ari igihe mwebwe mwaba mwarabihaza ariko hakagira umuntu ugusuye aribwo bwa mbere anyweye bwa mbere aribwo bwa mbere agize umugisha wenda amaze icumweru ashonje wamukubita urutasi akagenda avuga ngo mbonye Imana none mwebwe mukamukarikira twa tuntu iyo umuntu yari yese uzusigara ubona ibyo gusuka bumererwa neza namwe mukamuha ka gatasi ibaze kuraza umuntu wenda avuye watari ukamuha gatasi kagaci ubari mu gucumba tubire bakazagira tubire uko muri abasore nk'abatandatu bari abana bageze igihe cyo kurya akamagira tubire nka dutatu mwaterura gutya ariko turi adutsima muzotureke none ni muje no kuducumba basi muze mugereranya mugere nka 20 mu isahani niba basi utomanye utogira utsima rungana gutya ubare tubare gusa uvuge gusa gusa ubone urujuje naho nukuri uzanya abahungu batandatu utereye mutubire tune uziko uzufata undi yafata mukaza musigara mwifashe gutya icyo muza Abrahamu babazi kimasa kubw'abantu aba ngo bama bavuga ngo ntaco twokora tutabwi kuraga n'uguhaga iyo abimi ibijyo ngo arebe bama bavuga ngo nta kintu twokora tutamenyesheje umujama wacu bari baziranye yabwiye Sara ngo yaranje ubonye ko ubonye abantu tu yaranje reba uko ubigenze ariko abagabo mutakibwira abagore ngo ubu ibintu byose byabaye icyayi nta kubaza umushitsi ngo arashonje gusa ngo zana kaca ese ako kacyayi umutsima n'inyama byagiye ubundi harama mureke mbabwire mureke duhindura n'ukuri kandi abantu ko barabiseka ndabizi n'utu nitwa bazogenda baciyamo bacamo bacamo utusitwa tubabaje ariko urugo rw'umuntu wamenye Imana
tuvuge ngo amen. Ugomba kuba uruhukiro bw'abatafite. Ndakazava ngo ubwo duciye kwa kanaka izari zose moyo wangu tulia urarya. Abantu batanze inzu y'Imana yo kuzura inzu y'Imana ubukene bwoshira kubera iki turi abakene tuzi Imana, kubera iki dukenye dufite abantu bageze ku rwego ashobora kugira amayetaje ane ariko twaje mu mwanya wo kwitanga. Tavuga ati nari mfite etaje imwe, kandi turi ibintu tuza tuvuga abantu bazagiraga ngo nugukabye nukuri wazana etaje ukayishyira mu giseke etaje. Kuko Imana ariko Imana yatugiriye neza, ariko Imana yaradutungishije yewe, ariko Imana yatugiriye, ariko Imana yatugiriye neza. Sankunda kubona bene data b'Abanyamerika bagiye baja za Amerika, muzi ko abenshi bari impunzi zihunga, ariko Imana ikagira neza ugasanga umwana karazamura etaje afite imyaka 21. Muzi icyo gitangaza ko ari Imana yakoze igitangaza. Umwana w'uruhinja ni ukuri iwabo bataragiraga niyo gukama amaze Yesu, ariko Yesu ni mwiza, ariko Yesu yatugiriye neza. Ukamubona akoze inzu umwaka umwe akamubwira ngo undi mwaka ngo mfite kugira gutya, Yesu akama bikunda bikagira, ariko yaje gutura bene da ndabifuriza gutura. Hari umuhungu w'iwacu ubushize yaranejeje, n'ubu ndamuvuze Mana umwibuke umugirire neza. Yaraje aratubwira ngo azareba ukuntu muwe hamastitse ngo ariko yinjira mu rusengero ngo akareba ukuntu nta mastiki ibamo, atanga 600,000. Seka Imana iguha umugisha. Numvishe amakuru yawe, hari uko wagize hano simbivuga, hari ukuntu uzuvuga ngo barabavuze. Yarabikoze. Hari umuntu watubwiye ati yarambwiye ngo ugire gutya na gutya, tufite amakuru yawe meza n'abandi abo nabo mvuze bavuze amakuru iyo utabibikoraga wenda ntawari kubivuga. Nukuri uyu mwaka ntusanzwe, kandi uko nukuri mbabwiye, ushaka kore udashaka ntakore, kuko ntabwo usanzwe. Tugiye kugaragaza urukundo rw'Imana mu buzima bwacu. Yaki Imana yatugiriye neza yemwe. Ukuse umuntu gazavuga mukavuga ngo nukwirata, nobabwira ibintu Yesu yankoreye. Naravuye mu buzima bw'isiga amavuta y'amamesa, kababwira ukuntu nageza mbura agasabune ko koga, kababwira ukuntu natashe nkaza mbura umwenda wo kwambara, kababwira imyenda mfite, kababwira muvuge ngo Yesu yagize neza. Kovuga ibyaha Yesu yadukijije, tugareba ibyaha Yesu yadukuyemo igahindura abantu kuba abana beza. Nari kure nta byiringiro namba narifite amasezerano ibisaba, nari kure Imana. Imana ibwira Dawidi ngo kubera ko wowe wagambiriye ntabwo abanzi bazongera kukubura busa. Kubwa mbere hari igihe Satani izi kubura busa ikakubura busa, ariko Imana ishimwe twayifatega, kandi uko ni ukuri. Hari amezi Satani azafata akakubura busa. Uri umushumba waje gusengera gutya umukristo, umuntu akamavuga ngo ntibakazagukoraho, ariya maboko abamo amapepe. Ugiye gusengera umukristo gutya ngo ntukaze utega ibitugu, ukuri aba baba bagushiramo amapepe akakubura busa. Wagira ngo ugiye gutarama umwana akamatangira kuruka ngo ukabura retse. Wafata ifaranga gutya ugiye gukora ka business ukama wumva ngo hari ukuntu ngo inzira ahiye, ikakubura busa. Waba waranguye bakamara kugira ngo ibintu byose byaboze, waba urugo wari wapanze business wari ugiye gukora amaze Satani kababura buza,
umwaka amafa cyangwa ndakagira iki cyangwa ukundi kubika kuburabuza kwa shitani murabuze ugucyo ugiye gusohoka kukaza umukozi amkama kugira ngo mabuja ngo nagusanga ngo ndake uga ugatangara ikakuburabuza abana yabagiye ku ishuri wa mutanzeho amafaranga atagira ukwangana umwana umwe akamutahana ku wa mbere undi ku wa gatanu akamutahana undi ku kindi cumweru kandi bigiye kugara mu examen gusa akaba ari icungi abana bose akamabaza nari mirambo indembe examen zashira abana akamabaza ariko Dawidi kubera kugambirira kubakira Imana ya Israheli Imana iravuga ngo nahoraga ngendera mu mahema ntaho nagiraga mba ahubwo abanzi bazongera kukubura busa vuga ngo ntago bazongera kumbura busa ariko hari ico wakoze ico wakoze ndabifuriza shitani reke kuba kubura buza ni kuri ikindi yo twatanga imana Dawidi kubera kugambirira imana ngo igihugu cahawe ihumure uvuge ngo amen amen imana ishimwe ko tugiye kugirirwa neza yego uzi guhabwa ihumure impande zose ugahabwa ihumure akuzi ko ni ihumure rizarimera neza ihumure umura ibyawe yesu ikindi imana yamukoreye yaramubwiye ngo kubera ko gusa watekereje neza wagambiriye neza iwawe mpashize imbabazi imbabazi zari za mpashize imbabazi gusa abana bazaza biga mu mbabazi gusa kandi ngo nibakosa ngo nzaza mbahana nkwa kujya umuntu aza kuguzuhana umwana ntago nza imana gayo guhana imana yo guhana gukorera gasha Alleluia. Iyo dukoreye Imana bituma Imana ubutumwa bwayo buvugwa hose. Iyo dutanze ubutumwa bw'Imana buravugwa hose muri iki gice abakorinto bakabiri mwana twasomye ku icenda naho yukomeje mu bice icenda hagenda havuga ukuntu ubutumwa bwamamara. Iyo dukoreye Imana bituma imirimo y'Imana ikogwa neza narimbivuze iyo dukoreye Imana bimera ubukene mu bantu b'Imana ndetse no mu nzu y'Imana iyo dukoreye Imana bituma Imana ihimbazwa ndabifuriza kuba mu buzima bwiza mutima wanjye himbaza Uwiteka mwabindi mu byose mwe muhimbaze izina rye mukundisha Uwiteka umutima wanyu wose ubwenge bwanyu ubugingo bwanyu bwose imbaraga ntizigasigara haleluya iyo dukoreye Imana neza Imana izitumara ubukene iziduha umugisha ari ukuntu umuntu azakorera Imana abantu bagasigara bavuga yarabatanze nguriya ngo azaje ikuzimu ngo azagira ate yakurushije gutanga yarakurushije nta muntu uzutanga uzukene pe tawe uko umuntu abiba niko uko umuntu abiza niko agira ute uko umuntu abibe ndiwo ufata ikiro cy'ibijumba ngo uki cyangwa ikiro cy'ibishimbo ngo ugitere uzomere kimwe n'uwateye amatoni atatu cyangwa ibiri jana mwosarura kimwe oya nuko nitago mwasarura kimwe ico umuntu abivye ubiba bike azasarura bike ubiba byinshi azasarura byinshi ndabifuriza kubiba ndabifuriza gutanga tuve noneho mu gutamba tuve mu kuvuza ibibi nabyo birakwiriye kuvuza impundu gutamba kuzamuka noneho twinjire mu mifuka duhindura ibintu duhindura ibintu nibazaza bavuga ngo hari ikibazo gihari mu itorero mutanga ifaranga wamubikora ngo unezerewe nico kizakugirira neza naho gusa ibitangwa bihatwa nta mumaro bifite bwo kubyuka mana ya Israheli mana yo kwisegwa mana ifite imbaraga n'ubushobozi turagushimye turaguhimbaje turakunezerewe kuduhaye umwanya mwiza wo kunezerwa ubuntu bwawe bwanze
uduhe kugukundisha imitima yacu yose ubwenge imbaraga ibindi byose dutunze bibizawe iyo vensi zigora nubwo tubiririmba bikoroha ariko ibyo dutunze n'ibyawe mana n'ibyawe kugira ngo bibashe natwe kuduhesha imigisha bibashe gutuma itorero ubukene bushira bibashe gutuma izina ry'Imana rihimbazwa bibashe gutuma inzu y'Imana ubukene bushira bibashe gutuma abakene babona ibyo kurya ndetse n'ibyo kunywa urakoze kumesa kubana natwe mesa na Yesu amen.